yatubaye hafi aratwigisha turatinyuka tugira ibyishimo mu buzima. Ntabwo numvaga naje aho abantu bari cyangwa ahantu habaye ubukwe, numvaga ntashobora kubujyamo kuko nta kintu cyanshimishaga mu buzima bwanjye. Numvaga kuba jyenyine nabyo byanshimisha, ariko Immaculée yakomeje kumba hafi no kugeza kuri uyu munsi. Nubwo yari arwaye ariko yakomeje kujya tuganira, akangira inama. Nsa naho niyumva mu buzima, ariko Nyagasana mworohereze aho agiye hose. Aho yibeshye nk'umuntu, Imana imubabarire, natwe tuzakomeza tumusabire. Ntabwo byarekeye aho ngaho, nubwo mva nari meze gutyo, ariko nanjye bamaze kumvura nahisemo kugira ngo nanjye mfashe bagenzi banjye bari bafite ibibazo. Bampaye n'akazi ubu ndakora, yaba ari umugore wahungabanye bagize ihungabana ndamwakira, cyangwa se n'ibi bibazo bisigaye byarateye mu bagore no mu bagabo. Ntabwo twakira abagore gusa, n'abagabo bagize ihungabana nabo turabakira tukabaganiriza, kugira ngo nibura turebe ko nabo bagira ubuzima bwiza, tutabifuriza kugira ngo babeho twabaye. Rero nta kindi nakongeraho usibye gusaba gushimira Imana, nabashimira igikorwa gikomeye badukoreye, aho badukuye. Abana barize, abo twashoboye gusigarana ubu turaho turakomeye. Urumva kuba tuvura abandi kandi twari turwaye ni intera ikomeye Immaculée yatugejejeho. Imana imuhe iruhuko ridashira, n'abandi nk'abandi namwe mujye mugira impuhwe nk'izo yagiraga, muvure abo yavuye. Kuko nimba yaratuvuye tungana gutya, hari n'abandi bagenzi bacu bari inyuma, n'abana bacu bagasubira kuri gahunda. Urumva ko yakoze igikorwa gikomeye cyane. Murakoze rero, uwavuga ibye bwakira bugacya. Ibihe byiza Imana ibarinde. Shimira ababyeyi. Aba ni abahagarariye abandi. Noneho mwibaze buri mubyeyi uri aha ngaha umuryango ahagarariye kungana. Umuntu ahagarara avugwa n'abantu nk'aba baciye bugufi, bavuga ko hari aho bavuye, hari n'aho bageze, babishimira umuntu imbere y'abantu. Atari umuntu umwe waje ngo ahagarare ngo ngewe yangiriye gutya njyenyine. Akaba ari abantu bishyize hamwe gutya. Kandi ngo igihe wasuraga umufungwa ni njye wabigiriraga, igihe wagabaraga ushonje ni njye wabigiriraga. Immaculée yarenze kuri ibyo, abagira abantu, abasuhuza ubuzima. Nyamara kandi bamwe muri mwe nanjye ndimo ntago twabitekereje, cyangwa se twabitekereje ku rwego rutari nk'urwa Immaculée. Uwo mutima rero, uwo mutima yari afite, niwo watumye abantu baza. Ntago yaharaniye amazu meza nk'ayo bamwe hano dufite, nta bucuruzi yagiyemo, nta nyungu yaharaniye, nta kwigwizaho umutungo yaharaniye. Uko Immaculée mumuzi nta kintu yari afite, kandi yagishaka yari kukibona nk'uko natwe tubifite. Kuko icyo yari afite, icyo yahabwaga yagihaga abangaba. Uwo mutima nawifuza, ariko sinzi ko nawubona. Ariko nanone kuwubona ni ukwiyambura iby'isi duha, ibyo tubona kuri iyi si, ibyubahiro, ubukire, ibintu byiza, amamodoka meza, amazu meza, ibintu byiza. Ibyo ngibyo nibyo bitwishe, nibyo biturangaje. Kandi icyo twagombye gukora ari iki cya Immaculée. Niyo mpamvu Immaculée yaratekereje, arareba, abona mwese muzazana indabyo, kandi koko nta muntu utarumutura. Arangije aravuga ati, urwo rurabo nubone mwari mukore mu mifuka yanyu murugura, kugira ngo murumuture. Kurumutura neza ni ikigega yasizeho
kizafasha abangaba n'abandi nkabo n'abandi bazaza nyuma. Nukora mu mufuka washyira muri icyo kigega uzamenye ko ari ururabo uhaye Immaculée nkuko yarugusabye. Kuba ataravuze ngo muzane indabo ngo zibe nyinshi, afite impamvu. Nabuze ntekereza mvuga ngo ngewe ningira amahirwe nomero ya mbere ya konti, nomero 1 azaba ari njye. Nzazi ngiye amazina yanjye kuko ibyo byose historique bazayibona, bazaba ari njye babona wa mbere. Nzumva nciye agahigo, nzumva nezerewe nibonaho nkabona ndi nomero ya mbere mu rurabyo natanze. Kimwe uko umuntu ajyana ururabyo ari uwo muri famiye akarushyira hari ari we wa mbere, naye nzaba wa mbere mu gukora, mu gutanga, guha Immaculée ururabyo rwo gufasha abakene, gufasha abababaye, gufasha abashonje. Reka rero twumve ubundi buhamya mu mwanya mutoya kuko hari n'abandi. Mwanya mutoya. Madame Babare nabuze ibyo Ngabire yadukoreye, yabidukoze turi kumwe nk'umuryango. Ndakuramutsa Maria,